kiganiro. Ku bantu bakunda filimi z'ubugome, Sisu ni igitekerezo cyiza cya filimi ugomba kureba nimba utari wayireba. Tugiye kuvuga kuri zino filimi za Sisu. Ku musozo w'iki kiganiro turaza kukubwira filimi iri trend aka kanya ushobora gushaka ukirebera muri iyi weekend. Ubundi izina ry'iyi filimi Sisu rituruka mu Kinyafinelandi, ikaba risobanuye kugira umuhate n'umurava igihe ibintu byose byanze. Iyi niyo mpamvu uriya mu main actor wo muri iyi filimi bamuhaye script zigaragaza ko zibabaza umubiri cyane kugira ngo berekanishe rino zina Sisu. Ubundi uyu mukinnyi w'imena muri iyi filimi bamwita Jorma Tomira, yavutse mu 1980 mu gihugu cya Finland. Ikintu gitangaje, yikoreye 60% by'amastanti yiwe yose muri iyi filimi kandi yari ari mu myaka irenze za 40 kuzamura. Ibi aba ari ibintu bitangaje ku muntu uri muri iyi myaka gukora za action kandi zinihuta kugira ngo zizabe zigaragara nk'izanyazo koko. Igice cyayo cya mbere cyasohotse mu 2022 gisohoka gifite iminota 91. Cyagiye kurangira gitwaye miliyoni 6 z'iyero, kira directinzwe na Jamal Hilanda. Mu gukora iyi filimi bari bayisize mu bwoko bwa action kandi bashaka kuri umukinnyi wayo w'imena azaza yica abantu bahanganye nabi. Ikibazo bari basigaranye ni ukuri umukinnyi wayo w'imena Atami Kolpi abantu bari kuza kumwanga kubera zira sena agenda akora yica abantu nabi. Iyi niyo mpamvu base bashyiramo story y'abanazi nabwo babagome kugira ngo uyu Atami nazaza bica abafarani bazagira ikibazo bagira. Uyu mu director w'iyi filimi Sisu Jamal yakuze akunda filimi za action cyane ziriya za Ramba arizo First Blood. Yakuze nawe yumva ashaka gukora filimi y'umusirikare ushobora guhangara igisirikare cyose, ari nabyo byaje kuba muri iyi filimi ya Sisu. Muri script z'iyi filimi uriya mukinnyi wayo w'imena Atamiri ubundi yari afite script zo kuzaza avuga, ariko mu gihe bari bagiye gushutinga base bazikuburamo. Ibi byatewe nuko muri filimi yabo bashaka gushyiramo akantu ka creativity kandi n'uyu mukinnyi wayo w'ibanze akaba ari umuntu uteye ubwoba muri filimi. Ibi byaje no gutanga umusaruro kuko iyi filimi kimara gusohoka uyu Atamiri yagaragaraga nk'umuntu uteye ubwoba kubera ukuntu yavugaga makeya. Ziriya sene wabonye nyinshi zo muri iyi filimi zo kurwana n'ibisasu biturika, inyinshi zari zanyazo, ntago bigeze bakoresha CGI cyane. Ibi byose turimo kuvuga ni ku gice cya mbere kubera ukuntu bashaka ko sene zabo zizaba zigaragara nk'izanyazo koko. Baragiye bazana ibisasu bya nyabyo, bazana n'abastanti aba ari byo bakoresha muri sene zabo. Kuri ziriya sene wabonaga z'ibisasu biturika baturitsaga igisasu ariko babanje kureba ko nta muntu cyakomeretsa, ibyo bakabikora ari byo practical effect, hanyuma bakazongeramo CGI kugira ngo cya gisasu noneho kizabe ari kinini cyane. Ubundi iyi filimi ivuga ku mugabo Atamiri Kolpi uba wibera muri Finland igihe intambara ya kabiri y'isi birimo kurangira. Iki gice cya mbere kiba kivuga ko uyu Atamiri Kolpi aba wenyine, rimwe aza gucukura akaza kugwa kuri zahabu. Ahita afata zino zahabu akagerageza kuzijyana mu mujyi, ahaza no guhurira mu nzira n'abasirikare b'abanazi baba banamaze gutsindwa intambara ya kabiri y'isi. Aba banazi b'abasirikare baza kumenya ko uyu musaza Atami afite zahabu, bakagerageza kuzimwaka no kumutsemba. Icyo baba batazi nuko uyu musaza aba yigengesera ku rwego rudasanzwe ze no kurwana. Aha ni inkuru y'iyi filimi ishingiye. Mu gushutinga iyi filimi director wayo Jamal yashaka ari filimi izaba yihuta kandi irimo na sene nyinshi za action. Niyo mpamvu muri iyi filimi utabonamo amasene menshi yo kuganira, ahubwo ubonamo amasene menshi ya action. Yanashaka ko iyi filimi izaba ifite amachapter ku buryo umuntu uzaba urimo kuyireba azaba ameze nk'urimo gusoma igitabo. Mu gihe bari barimo gushutinga iyi filimi, Arsene yabagoye ku rwego rudasanzwe. Iriya sene aho Atami barimo guhigwa n'aba basirikare b'abanazi, agasimbukira mu mugezi akaba ariho yihisha akazaza anahumekera mu muheha gusa. Mu gushutinga iyi sene bayishutingiye mu gihugu cya Finland kandi bayishutinze mu gihe cy'ubukonje. Uyu Atamiri yagiye muri uyu mugezi bya nyabyo yihanganira igihe iyi sene yari kuza gufata paka irangiye. Ibi yabikoze hari andi masene ya action bari bamaze gushutinga, bimwe mu bintu byananije umubiri we ku rwego ruri hejuru. Gusa icyiza aho hari aba professional divers na emergency ku buryo yaza kugira ikibazo bari kutabamufasha mu buryo bwihuse. Uyu mugabo yaranamaze iminsi afata training zo guhumekera mu mazi niyo yaba afite pressure. Ibi byaje gutuma bafata ishusho ryiza kandi batakoza amakati menshi. Iyi filimi kimara gusohoka yasikundwa ku rwego rudasanzwe, yinjiza miliyoni 7,300 muri Amerika na Canada gusa. Kugeza ubu imaze kwinjiza miliyoni 14,200,000. Ibi ntago ari ibintu bisanzwe kuri filimi zo muri Finland. Igice cya kabiri cy'iyi filimi Sisu cyaje gusohoka uyu mwaka urangiye 2025, gisohoka cyitwa Road to Revenge. Muri iki gice cya kabiri cya Sisu uyu musaza Tamiri ntago arimo gushaka gold, ahubwo barimo gushaka kwihorera kuri Igor Draganov, umugabo uba warishe umuryango wiwe akanawica nabi dore ko aba yarawicishije igitiyo. Director w'iyi filimi Jamal yashaka ko kino gice cya kabiri kizaza kirimo ubugome budasanzwe, nimba warakirebye ubu warabibonye. Ubundi mu ntangiriro yumvaga
igice kimwe gihagije, gusa abantu bakomeje kumusaba igice cya kabiri, niyo mpamvu yaje kugikora kinasohoka vuba. Mu gukora iyi filimi uyu mudirector yashaka ko iyi filimi izasigara ku mitima y'abantu, ni nayo mpamvu amascene menshi n'amastunt arimo adahuza n'amategeko ya physique. Muri iyi filimi uriya musaza Atami agenda arokoka ibintu ubundi bidasanzwe ko umuntu yarokoka, ibi babikoze babishaka kugira ngo scene zizavugweho cyane. Nimba wararebye iyi filimi wabonye scene nkaho uyu musaza Atami ahishe icyuma mu itako ryiwe, cyangwa se naho tanki iturika ikizengurutsa uyu musaza Tamira irimo kandi ntagire ikintu aba. Bitandukanye n'igice cya mbere bashutingiye muri Finland, iki gice cya kabiri cyo bagishutingiye muri Estonia. Bashakaga imihanda irimo ubusa kandi yegereye amashyamba ku buryo bazakora scene ziri wide kandi bitabavunnye. Nk'iriya scene aho uyu musaza Atami aba atwaye imodoka yuzuyemo ibiti akurikiwe n'indege ebyiri niwo bayishutingiye. Nk'uko byari bimeze mu gice cya mbere, biriya biturika wabonye muri iyi filimi byari ibya nyabyo, gusa bakoreshaga CGI kugira ngo bongere ikibatsi cy'umuriro. Mu gukora script z'iki gice cya kabiri cya Sisu bari bashyizemo The Band cyangwa villain ariwe Stephen Lang. Uyu mugabo ni icyamamare ku rwego rudasanzwe, dore ko ari nawe akinye muri ziriya filimi za Avatar ari villain. Gusa muri iyi filimi yari koze yitwa Igor Dragunov. Bari bamuhaye scene z'umugabo w'umugome ku rwego ruri hejuru n'akabya kugira ngo scene zo muri iyi filimi zizarushaho kuba more dramatic. Nk'iriya scene aho umusirikare w'umunazi aza kumwangaje amubwira ko umugabo yiciye umuryango aje kumwataka, iri muri scene ziri dramatic.